makuru. Makuru ni meza. Hanyuma rero umwaka mushya. Murakoze na mu mwaka mushya. Aha ngaha se turasanze hitwa mutya. Ni muri Ramani. Umuntu wakumva Ramani yakumva ari igiki? Ramani ni imodoka yo mu Rwanda ni iki? Ramani ni uruganda rukora imigati, rugakora amakeke n'izindi patisserie zose. Tukaba rero dukora iyo migati myiza, tugakora amakeke y'ubukwe n'ay'amawe n'amanifestasiyo. Uramutse umuntu uvuze Ramani wenda umuntu ushaka kubyumva neza nk'uko bisobanuye yavuga ngo Ramani yicaye aha ikora aha ngaha ushaka kureba serivisi zayo itanga n'aha n'aha duhe incamake z'ibyo bintu twabajije aho umuntu yasanga Ramani ifite icyicaro Kicukiro mu muhanda ujya Niboye kuri paruwasi y'abakatolike duturanye n'akabari bitara runado kuri dodani ya mbere tukaba nanone dukorera disimenti iruhande rwa ndori rukura turi hagati ya sitasiyo na hano ndori akorera tukaba nanone turi mu nyubako yo kwa Makuza munsi ya tapirura izamuka muri urakoze cyane noneho turagira ngo utubwire neza amavu n'amavuko ya Ramani igitekerezo cyo kugira Ramani cyakomotse igitekerezo cyakomotse ni njyewe wabitekereje ariko bitekereza ari uko nari maze imyaka 8 nkorera abandi bantu hanyuma akazi kaza guhagarara namaze umwaka wose nirwa ngendana amadosiye nibaza ko aho nabona akazi sinkabone naje gutekereza muri uko gushaka ibisubizo by'icyo nakora naje kuvuga ko nize ibintu biri pratike nize food science naje gutekereza rero nibaza ese ibyo nize byose ibyo nari nkunze cyane ni ibihe naje gusanga rero ibintu byerekeranye n'imigati n'amakeke na patisserie ari ibintu nakundaga byatumye ntangira gusubira muri ya makaye yanjye nigiyemo kuko imyaka nari maze ntabwo nari ndi muri iyo domene ariko itari muri iyo domene y'imigati nari ngiye kujyamo nsubira mu makaye nsubira mu bitabo ndatangira mbwira umugabo yuko numva noneho byo gushaka akazi mbivuyemo ahubwo ngiye kwikorera asaba arambwira ati ibyo ngiye kwikorera ni ibiki ndabimubwira arakigikira ajya kwisabira kredi muri banki tujya gushaka amamashini amafuru n'aya mamikiseri azadufasha kongera ifarini no kuyotsa nuko igitekerezo cyatangiye muri 2013 ariko cyatangiye ari ibintu bito cyane umuntu atanumva yuko ahari bizagira isura ariko ubungubu aho bigeze numva binejeje kandi numva amaherezo tuzagera no ku rundi rwego urebye noneho umaze kumara iminsi nta kazi udepoza byanga uravuga uti ngiye kugeza igitekerezo ku mugabo nk'inyambere cyangwa se mu gufata iya mbere nk'umugore ushaka kwiteza imbere mbwira nk'ingengo y'imari wumvaga ugiye gutangirana amafaranga mwasebye muri banki yari angahe wenda mbwira abantu nabo bafite ubwoba bwo kuba bafata icyo cyemezo gitangira ari igitekerezo ntabwo natekerezaga yuko nza kureba ibintu binini kuko numvaga hari ugiye gushinga akabutike gatoya cyane no mu bitekerezo numvaga nzajya mu isoko ariko nkumva uburyo nzafata ya farine yanjye nkumva niyo cyaba ari kiro kimwe ntabwo natekerezaga ariko nzajya no muri banki kuko ntabwo nibazaga niba uko mbyumva ariko n'umugabo azabyumva numvaga nzafata ifarine ikiro kimwe kiri bumugurire
amafaranga 400 y'amanyarwanda n'ibico gihe niko ikiro cyaguraga nkumva nzafata akantu gatoya nzajya mu isoko nkasaba umuntu ufite ahantu hanini nkamusaba akametero cyangwa igice cya metero nkashyiramo akameza nkakorera ayo mandazi iwacu n'amakeke nkaza nkayashyira aho ngaho noneho uko bigenda byaguka nkagenda nanjye wenda nagura yari metero imwe ikaba ebyiri yari metero ebyiri zikaba eshatu kuko numvaga ari ibintu nkunze kandi ngiye gukora neza numvaga afite icyizere cy'uko ubwo igihugu cyacu harimo abanyamahanga barimo bakora ibyo bintu bya patisseri na boulangerie abanyagihugu twebwe ni bake cyane bakora ibintu bya karite numvaga rero muri abo bakeya ngiye kubabamo kandi kuko natekerezaga ko isoko ry'u Rwanda ari rinini niyo mpamvu numvaga ko nubwo ngiye kugatangira ari gato ariko kazaguka kakaba kanini hanyuma mbigejeje ku mugabo nawe hari nabaye nk'umukangushye yumva aravuga ati noneho niba dufite opportunity yo kuba twajya muri banki yari afite akazi n'umwe akorera abandi ati reka tujye muri banki dusaba amafaranga twagiyeyo yakoze proje tujyayo baduha miliyoni 10 nizo twatangije ariko mu bitekerezo yumvaga nzatangiza ifarini y'amafaranga 400 noneho rero ibiceri byawe 400 birazamutse bigeze kuri miliyoni 10 ibyo watekerezaga siko wahise ubibona nonaha ubu tuvugana uvuye kuri miliyoni 10 wenda ntabwo tugira ngo tujye kuguteza abajura cyangwa n'abandi bantu uhagaze gute watangiye business twatangiriye kuri izo miliyoni 10 icyo twakoze muri izo miliyoni 10 twakozemo amamashini amafuru nyine n'ayo mamikiseri ubu aho tugeze igishoro cya miliyoni 200 miliyoni 200 z'u Rwanda ni ukuvuga ko ari amafaranga menshi cyane umuntu yemvise muri business no kugira ngo uzayagereho biragoye none mwararangije kwishyura banki yayindi yabagurije miliyoni 10 banki twarayishyuye turayirangiza mu myaka ibiri niko twari twarasezeranye hanyuma turongera tubasaba ibindi kuko aho twakoreraga ntabwo hari ahacu isi imaze kurangira dusangana nyir'inzu afite igitekerezo cyo kwagurisha ubungubu twasubiye muri banki nanone baduha amafaranga yo kugura ahangaha Kicukiro niho tugusanze aha niho mwiguriye be iyo banki ni iyihe banki de Kigali noneho banki ya Kigali mumaze kwishyura ibaguriye iyi nzu ubu noneho uri mu byishimo bingana iki by'uko inzozi zawe zageze numva inzozi zitari zari impamo koko kuko ni etape itari hari icya mbere cyo gutangira cyaratangiye ubu twaraguze ariko inzozi ngifite numva iyo banki nirangira noneho nzagura indi yo kugira ngo noneho tuhashyire inyubako nziza ijyanye n'igihe kandi noneho inakwije ibyangombwa byo kuba ahantu ho gukorera iyo burangeri no gucururiza bya bintu byacu tugarutse nyuma gatoya usa nk'utubwira ku buzima bwawe ukimara kureka akazi kuko wakaretse igihe kingana n'umwaka muri uko kudepoza watekerezaga iki donc wumvaga umeze ute akazi kamaze guhagarara numvise ari nk'ijoro rimbuyeho nagize umubabaro mwinshi narize amarira menshi numvaga ntazi ukuntu umuntu ava mu kazi ariko natangiye gusoma ibinyamakuru mbese ahantu hose habaga hari akazi najyagayo nkajya kudepozayo ariko abashomeri babaga ari benshi sinanamenye yuko ako kazi ntazumva ngo umuntu yaratangiye gukora ariko nkumva sincitse intege nakumva ahandi nkagenda nka depoza ariko hagati aho ngaho
ubuzima bw'ubushomeri ntabwo ari bwiza. Ubuzima bwo kuba warakoraga ugatangira gusaba amafaranga y'amakara, y'umunyu, ay'isukari, birafuna. Nk'umuntu wari usanzwe ufite akazi, ugafasha n'umuryango, nanone iyo ufite umuryango ukaba udafite icyo ufashisha nabyo biravuna. Ariko umwaka wenda kurangira numvise ibyo bintu ntakwiriye kubihamamo, ndavuga noneho Imana yampaye amaboko, Imana yampaye ubwenge, ikintu gitoya ishobora no kucyagura kikaba kinini, nubwo natangiye gutekereza ko nkwiriye kujya kubikorera. Noneho nk'umuntu udafite akazi kuri ubu ngubu uhora ameze ari mu buzima nk'ubwo wari urimo nawe muri icyo gihe cy'umwaka, wamubwira iki? Numva nagira umuntu inama kuko mu by'ukuri akazi karahari, ariko ntabwo gahari kubera ko twagiye kugasanga abandi bakadushya. Ahubwo iyo umuntu afite imbaraga birashoboka ko twa tuntu bita akazi dutoya twazatubyarira ikintu kinini. Kuvuga ngo umuntu kujya mbona n'abana ugasanga umuntu arimo aracuruza mitu navuga ko nta kazi, ariko hari abantu benshi bagasuzugura, akumva asuzuguye akazi, akumva ntiyajya gukora ako ngako gatoya, kandi ako gatoya gashobora kumubyarira kanini. Rero nkumva mu by'ukuri inama nagira abantu bari mu bushomeri ashobora kuba adafite ibyo bitekerezo, ariko akwiriye no kwegera abantu bakamuha ibitekerezo. Kuko twebwe iyo turi muri business ubona opportunity ahantu ziri, yakegera uwo muntu wihangiye imirimo akaba yamubwira ati akariya gatoya ushobora kukabyaza kanini, nubwo adafite igitekerezo ariko ashobora no kugitira ku bandi. Rero abo bantu nibegere ba rwiyemezamirimo babagire inama, kandi birinde gusuzugura akantu gato akari ko kose, kuko ntawe ugera ku binini atabanje kubitoya. Nk'uko numva mu mutwe wanjye numvaga kuba mfite diplome ya degree ntacyo bintwaye kuba ngiye kwicara mu isoko ngacuruza ifarini kiro kimwe. N'abandi rero bakegera abantu bakabagira inama, kandi akazi akari ko kose kirinda kugasuzugura, ahubwo akagakora n'imbaraga. Ashobora no kuba ako gatoya nakabyaza umusaruro nako kazagera ku bintu binini. Hanyuma kuri ubu ngubu ufite abakozi bangana iki? Ese abo muri kuri nivu imwe urabakoresha? Abo turi kuri nivu imwe ndabakoresha, ubu ba nyakabyizi n'abakozi bahoraho ngeze ku mubare w'abakozi 70, kuko mfite amabranshi atatu ya Kicukiro, ya Gisimenti no mu mujyi, aho hose hari abakozi. Rero ntabwo ako kazi ko njye nagakora ndi njyenyine, kandi iyo ushaka ko ibintu bitera imbere ushyiramo n'abantu nibura bafitemo ubumenyi, kubera ko hari abo rwose turi kuri imwe mu mivo ndetse n'abansubyeho turimo dukorana kuri iki gihe. Noneho rero ibyo ni byiza cyane kuba ufite abakozi benshi wahaye akazi, abakozi 70 ni benshi ku buryo ubu ngubu barimo bafasha imiryango yabo, kandi nawe bakakuzanira inyungu. Turagira ngo hari dusa nk'aho tugana ku musozo w'ikiganiro tugiranye, mbwira ikintu wabwira abagore bari mu ngo, abagore bize bavuga bati twebwe tuzajya duhora tujya kudepoza dushaka akazi batinye, kubera yuko bavuga ngo ntabwo twabona igishoro. Ngira inama bagira. Inama nabagira ni ugutinyuka, nicyo kintu cya mbere cy'ingenzi, kandi bakamenya n'amaoportunite igihugu giha abo bagore. Hari za PDF izo zishingira na ba bandi badafite ingwate. Ibyo ngibyo ni information abantu baba bakwiriye kumenya, bakajya aho ngaho muri za PDF bakababwira igitekerezo bafite banabafasha no gukorana n'ama business plan.
ama business plan bakayabafasha bakayabakorera kandi bakanababera ingwate banki ikabaha inguzanyo. Rero inama nabagira ni kugana ibyo bigo. Niba igihugu cyaratugiriye neza kikaduha icyizere kikaduteza imbere, natwe dukwiriye gusohoka hahandi ho kumva ko tudashoboye, tukegera abantu ubwoba bugashira, tukegera abantu, tukegera ibyo bigo bikaduha igishoro gitoya. Yifuze yuko ubu maze hafi imyaka igera kuri 5 indi mu kazi, ntekereza ko Ramani itangiye kwamamara wenda nko guhera muri 2017 2018 kandi naratangiye muri 2013. Rero hari umuntu ubona nka Ramani akumva arashaka kugera kuri urwo rwego rwa Ramani, akumva niyo stade ashaka guhera, ariko adatekereza yuko Ramani yahereye muri 2013 igenda yiyubaka ikaba igeze kuri uru rwego rwo kuba Abanyarwanda batari bakeya bayizi. Umva rero nabagira inama yo gutangirira hasi, batangirira hasi akagenda urwo rugendo agenda yiyubaka gahoro gahoro kandi afunze ibyo akora. Abantu benshi ahari igihe banatangira ugasanga atangiye kubera ko ashaka abakiriya agakora ibintu byiza, hanyuma yamara kubashyikira agahita atangira babyita ngo no gupirata, agatangira gupirata. Icyo gihe rero business ntabwo ubu yubatse ari business izamara imyaka 10, 20, 30, ubu yubatse ari business izamara icyo gihe gitoya cyane ukabona amafaranga ariko igihe kikagera abantu bakakuvaho. Rero nkumva dukwiriye gukora business tukayikorana ubunyangamugayo, tukayikora twifuza yuko tuva ku gato tujya ku kanini. Umva niyo nama nabagira. Urakoze cyane. Noneho twagusaba ko watwereka ibikorwa bimwe na bimwe mukora, mukora imigati, uko mubitangira n'ukuntu mukora. Witwa nde? Niyonkuru Jihadi. Jihadi? Uri umuyisilamu? Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Noneho rero ndagira ngo utubwire ukuntu utangira akazi kawe ka mu gitondo ukagenda uzamuka, mbona ujye ugira vuba vuba, akaboko kawe karimo iki ku buryo uha abantu serivisi vuba vuba mu gihe bayishaka? Gutangira akazi nyine akazi ngatangira hakiri kare, bagasanga byose nabiteguye ku buryo umuntu asaba salade nyifite ihita amushyiraho amuhereza chips mana ziteguye zihiye ziteka ziba ziri poshe ziteka bwa kabiri imwe ikamuhereza. Ibi byose mba mbifite nabiteguye nyine mu gitondo igihe nta kinyuma ndi gukora, bakaza ahita akiraho vuba vuba na bagenzi banjye bamfasha, bafite n'abamfasha hano byose bikangeraho ku gihe nahita amahereza. Donc ibi ngibi warabyize cyangwa ni amahirwe umuntu yigirira gutya gusa akajya kubona akabona akaboko karatetse ibintu biraryoshye? Narabyize, naranabikundaga ndabyiga. Ubifitiye impamyabushobozi ihe? Ubifitiye certificate y'umwaka umwe. None ikintu kikubera imbogamizi ni ikihe, cyangwa se ikintu ubona kimotiva? Ikintu kikumotiva cyangwa se n'ikikubera imbogamizi, ibyo bintu uko ari bibiri urahera ku kikubera imbogamizi? Kimbera imbogamizi mu kazi kawe? Mu kazi nta kintu kimbere imbogamizi niba gukora neza. Noneho ikintu kigushimisha cyane gituma ukora neza cyo ni iki? Ikintu kinshimisha cyane ni uko natangiye akazi nyiri muto, bigatuma nkomeza gukora cyane kugira ngo nzakure noneho mbizi neza. Ubu bimaze kugufasha iki aho watangiriye aha ngaha? Ese ugeze ku kihe kigero cyo kwiteza imbere? Yewe natangiriye aho nibeshejeho, ntabwo nkeneye ikintu mu rugo, byose ndabyikorera mu rugo, ndibana, nishyurira inzu, nabaho nyine. Noneho ukanatekereza uti ejo bundi nzanarongora? Yewe n'ejo bundi ngatekereza ko ngomba kugera kuri byinshi. Ni ubutumwa waha abandi bantu bakora umurimo nk'uwawe? Ubutumwa nabaha gukora akazi nyine bagakunze. Witwa Yvette, kubera iki wambaye agakariso se mu mutwe?
kuko iyo ucuruza ibiribwa cyangwa ibyo kurya uri guha abantu barenze umwe biba byiza iyo ufite imisatsi ugashizemo kugira ngo ya misatsi yawe itaze kujya muri bya bintu uhereza abantu bakita nguke bakita kanuza suku akuna kanuza suku ubwo ni ukuvuga ngo nako kitiriwe ramani oya na abantu benshi baragakoresha noneho ugura amafaranga ngayo ugura amafaranga ibyumbi 200 yonyine bawukoze byari uyu mugati baba wakoze mu ijoro bakawarura mu gitondo tukawucuruza natwe twereke ku itariki imashini yemeza umunsi umugati watangiriwe gukorerwa n'igihe uzasoreza umugati wakozwe ku itariki 17 uzarangira itariki 22 ubwo harimo iminsi ingahe ufite garanti iminsi ine iminsi ine ukuvuga ngo urengeje iminsi ine barajugunya ushobora kurenza ya minsi ine ukabukira umugati ariko kubera ko tuba tugira ngo umukiriya wacu ajyane ikintu azi neza ko byibuze mu minsi ine ntekereza ko ataba kibyina umugati ariko abaye akinawufite ntabwo ari cya kintu cyahise gipfa ntabwo ari ya mata yahise apfa donc kiba kikiri umugati gusa ntabwo ukiri wa mugati kuko itariki 17 niyo mpamvu baba bashyizeho igihe uzatera ubundi wowe wize iki se njye muri secondaire nize comptabilité ubu ngubu muri kaminuza niga management ariko nagiye nkora training nyinshi za bintu biri gukora mu nyine urakoze kora subscribe ku